twagere tubifurize ibihe byiza bakunzi ba gahunda yabikora bite ni gahunda mutegurirwa kandi mukagezwaho n'inama y'igihugu ishinzwe ubumenyi n'ikoranabuhanga firigo ni icyuma cy'ingenzi mu buzima bwa muntu cyifashishwa mu gukonjesha ibintu cyane cyane ibyo kurya n'ibyo kunywa hagamijwe by'umwihariko kubibika mu mwimerere wabyo karemano cyangwa se kugira ngo bimare igihe kirekire bitangiritse muri gahunda ya bikora bite y'uyu munsi tugiye kubagezaho imikorere ya firigo duhere ku rugero rworoshye iyo ugiye kwiyogoshesha cyangwa kwivuza bakagusiga alikoro wumva ubukonje aho bayisize burya ni uko iba itumutse kandi ikaba iteye ku buryo itumuka ku gipimo cy'ubushyuhe kiri hasi y'icyowe uba ufite mu mubiri wawe mbese muri make twavuga ko iba ikonje tugereranyije n'umubiri wawe muri uko gutumuka rero iba ubushyuhe bwose wari ufite mu mubiri aho bayisize niyo mpamvu ukonjerwa no kuri firigo rero ni uko wabigereranya kuko ikoresha umwuka wa refurigera ukora nka buriya buryo bwa alikoro ku mubiri wacu usibye ko kuri firigo ho uyu mwuka uhagama mu miyoboro noneho kugenda utembera ukagenda uhindagurika ukaba amazi ukongera ukaba umwuka firigo igizwe n'ibice bitanu by'ingenzi ari na bikora mu ruhererekane ruzira gusobanya maze tukanywa ibintu bikonje tukabika ibiribwa byacu igihe kirekire bitangiritse igice cya mbere cyitwa kompresatwakwita mpaga ugenekereje mu kinyarwanda iyo ducometse firigo iki gice kirekura umwuka wabugenewe umeze nk'amazi ariko kubera ingufu mpaga irekurana mwuka ugenda ushyushye ugaca mu muyoboro ukoze muri kwivure cyangwa se mu muringa ariwo witwa kondesa korirozi ni umuyoboro ushinzwe gutwara wa mwuka ufite ishusho y'amazi kandi ushyushye ari nako igenda iwuhoza buhoro buhoro impamvu ni uko iki gice gikozwe mu muringa kandi umuringa uzwiho kudatindana ubushyuhe umwanya munini umwuka wo hanze ya firigo uba ukonje umwuka uri muri wa muyoboro ukaba ushyushye ntibifate umwanya wa mwuka w'imbere ugatangira guhora niba wegereye firigo yawe reba inyuma yayo ahantu hari ikintu kimeze nka giriyaje urebe imiyoboro icamo niyo kondo isa ko umwuka uvuye muri iki gice uhita ugera mu kindi gice cyitwa expresion device ducishije mu kinyarwanda twakita isangano kuko ariryo rituma umwuka ushyushye uhindukiramo ukonje iki cyo gishinzwe kwegeranya wa mwuka kuko kiba gifite inzira nto cyane iki gice kirekura wa mwuka umeze nk'amazi akonje ugaca mu kindi cyitwa evapolita koriroze imiyoboro iri muri firigo ni imiyoboro ikozwe n'inyuguti za esi nyinshi zifatanye gusa iyo ageze muri iyo miyoboro ntakomeza kuba amazi ahinduka umwuka ukonje ugasakara mu miyoboro izengurutse firigo uwo mwuka ukonje cyane urimo utumuka ununtuza ubushyuhe buri muri firigo aha twibuke rwarugero rwa ricolo twavuze haruguru ugakomeza inzira yawo ugana muri cya gice cya mbere twise mpaga kugira ngo yongere iwongerera ingufu ziwufasha gukora rwarugendo rwose bityo bityo bikaba uruhererekane ruhoraho uko mpaga igenda igira ingufu nyinshi zo gusunika wa mwuka ni nako n'ubushobozi bwo gukonjesha bugenda bwiyongera niyo mpamvu uzabona furizeri ikonja cyane ku buryo hazamo n'urubura naho ikindi gice cya firigo kigakonjesha bisanzwe burya ni uko hamwe hajya umwuka mwinshi ugereranyije n'uko hangana ahandi hakajya muke ugereranyije n'ubunini bwaho impamvu wumva ngo firigo yanjye ntigikonjesha gaze yarashize burya iba yarashize muri kompresse yawe cyangwa amaga kuko muri izo nzira zose gaze icamo ibitumuka nubwo biba biri ku kigero gito cyane burya na krimatizeri zo muri biro ndetse n'izo mu modoka niko zikora uretse ko bitandukanywa n'ingano y'ubukonje birekura ngo ibyo rero ibirebana n'imikorere ya firigo ndizera ko benshi mu bisobanukiwe iyi yari gahunda yabikora bite ni gahunda mutegurirwa n'inama y'igihugu ishinzwe ubumenyi n'ikoranabuhanga tubararikire kuzakurikira gahunda itaha